kumi hari ikintu ndibuze kuganira naho namwe cyangwa turibuze gusangiza abantu badukurikira, turaza kuvuga kuri IGOR Mabano. IGOR Mabano nyuma y'igihe kinini yenda bivugwa ko ashobora kuba yaravuye muri KINA Music, ndibuka ko iyo nkuru twagendaga tuyivuga mbere y'uko tujya no mu kibonamo, tuvuga ko mbere y'uko iminsi ikibonamo nubwo kirarangira, iminsi ijana ntabwo irarangira, mbere y'uko iminsi ijana itangira yo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 94. Rero IGOR twagendaga tuvuga ko byanze bikunze ashobora kuba atakiri muri KINA Music, ariko ejo ku munsi w'ejo hari ikiganiro uwo bita Ishimwe Clement yagiranye n'ikinyamakuru kimwe cyandika muri kino gihugu bita inyarwanda.com, arangije abahamiriza ko amasezerano IGOR Mabano yari afite muri KINA Music ubu ngubu yarangiye nyuma yo kuyisinyamo mu mwaka w'2018. Yavuze ko ari guhera muri 2018, ariko ibyo tuzi twese nuko 2018 n'ubundi IGOR yari asanzwe ari umuhanzi wa KINA Music. Rero ubwo ikintu cyabaye cyo ni uko ubu ngubu mu ijoro ryakeye aribwo yemeje neza ko atakiri muri KINA Music. Atakirimo bitewe n'uko amasezerano yarangiye. Urumva hari igihe ashobora kuba narimo bitewe n'iki, kubera ko ibintu byacu byinshi biba byubakiye ku bushuti kurusha amasezerano. Uyu mugingo ni Castro yaracukumbura, uzi ibi bintu igihe yabimbwiriye. Yabivuze muri Mars. Muri Mars nibwo yatangiye kubivuga. Ashize amezi atatu. Rero ubwo ngubwo n'ejo sinari ndi kubabwira uburyo uriya mutipe Irene muri ndahabi yagarutse yahise agaruka kabisa na John Drill agiye kuza hano mu gihugu cyacu. Ni story ziba zihari ariko ikintu fresh and fun. Rero ikintu gihari ni uko IGOR we yaryumyeho, nta kintu na kimwe ashaka kuvuga, nta kintu na kimwe ashaka kuvuga kuri no case, ariko twese tukaba turi kwibaza iherezo rya KINA Music ni irihe, kuko ni ikibazo. Neringabo nawe urumva nawe kubera ko tutazi buriya, nawe ushobora kumusanga ejo bundi bitaga batubwira ngo contract ye yararangiye, kubera ko already n'ubu ntabwo twe tuzi ko IGOR afite contract muri KINA Music ingana n'iki yarangiye, ntabwo twe tuzi ko iyo contract ye yarangiye. Rero ni KINA Music ifite umuntu bita Platini, nawe tutaramenya ibyiwe, kuko Platini akubwira ko aba muri 1% entertainment yo mu gihugu cya Nigeria, akaba wita Tom Close ejo bundi tugeze no kuganira nawe, ariko akimara gushyira hanze album yewe yatangaje ko nyine kuko yashyiragaho Tom Close management, ntabwo yigeze ashyiraho KINA Music. Urumva rero ubwo tukavuga ngo ese KINA Music igiye kugumamo Butera Knowless wenyine na Neringabo? Ubwo urumva ni imwe muri label twari dufite muri kino gihugu, basi twabona ko active ikora 155 AM, ubungubu yaje ubwo wasanga 155 AM ya Coach Gay na Bruce Melody igiye gusimbura basi KINA Music, kubera ko na Kikas ubwo ni yaba bwiza nayo ubona ko ibintu ntago Mico yavuyemo Danny Vumba avamo, ntago wavuga ngo Kikas ifite uwuhe murongo. Rero ubu ni label ifite umuntu bita Bwiza wenyine. Rero ubwo twese tukaba turi kwibaza, hari nk'umuntu ejo twari turi kuganira nanjye arambwira ati ubundi KINA Music yararangiye, ati KINA Music ntayibaho. Urumva akurikije nyine uburyo ibintu byawe bimeze cyane n'umurongo bimeze, we akumva ko KINA Music itabaho bitewe n'uburyo nyine umurongo wawe bimeze. Icya mbere cyo abahanzi bose nta n'umwe ushaka kwirona avuge ko akibarizwa muri iriya label cyangwa yivuyemo, ndetse na ba nyiri ubwite nta kintu na kimwe bashaka kubivuga. Usibye Clement nyine ubungubu yabaye open akavuga kuri case ya IGOR Mabano, akaba ko yanarangije imikoranire nawe, ariko nyine ubwo urumva ko KINA Music iraza kumanaginga Neringabo. Ushaka kuvuga se ubwo se ntabwo iki gifite za mbaraga se cyangwa se cya gikuru, urabona kugendereka bivuge nko muri I'm sorry, ariko hari turebye umupira w'amaguru wo mu Bwongereza cyangwa se muri Espanye, hari ukuntu ikipe iri gutsinda itwara ibikombe, buri mukinnyi aba ashaka kuyijyamo, ariko iyo imaze igihe idatsinda cyane cyangwa hari n'igihe ishaka umukinnyi akumva icyo kintu kiba gihari. Ikintu cya mbere ni KINA Music, sorry to say so, uriya baraza kwigira paso n'umukuntu, ni KINA Music navuga ko urumva ubundi mu gihe utiye apudetinze ku bintu biriho isi iragusiga. Ejo nari ndi kuganira na Dani nanone arambwira ngo uburyo ngo imbuga nkoranyambaga ziramudisitabinga, urumva bitewe nyine n'igihe bo bagafatiyemo bumva TikTok batazi ibyo aribyo, batazi ibintu bya YouTube, batazi ngo ibintu bya zino streaming platforms za Spotify, za Amazon nyine we bigezeho atumva ko arakazaho ari ibintu bimudisitabinga, kubera ko mbere we yumvaga rwose indirimbo arayishyira hanze
yakinwa itakinwa ibyo ngibyo nta kintu bimureba ibyo bintu abantu bo hanze nanone ahantu baturusha bona nka Bana Boy ibyo bintu ajya bivuga aravuga social media zanjye ntaga ngi uzikoresha bigeze kuba kese aho ya datingaga umukobwa witwa Steph London wo muri UK ariko we agahora mu postinga Bana Boy iki kuri Instagram ariko Instagram ya Bana Boy nimba atari performance cyangwa indirimbo nshasha yasohotse na kindi kintu uzabona so aravuga ngo umuntu akazaga se ku posting uyu mujama we nagajya ku postinga wowe uramwa appreciating awe nagakwereka the same love why do you even post him cry g awe dada akabasubiza akabwiye man IGN ntabwo ari buyikoresha ni Steph London wabivuze afite umuntu yishura so ari kuba wowe bikurusha nibivuze yuko akazi kagomba guhagarara find someone who will get paid IG ikomeze TikTok ikomeze iki umuntu agufata ushakura aho ngaho uri Bana Boy n'urugiye turi muri interview hari inyuma hagaze umuntu arimo arabifirima deja biri kujya kuri channel yawe ariko hano utabyikoreye ngo ufate iyo foto ngo ugende unayabloadinge ubundi ugende muri studio utekereza indirimbo kasa hari ahantu nawe mpano ugere uri umuhanzi kuva ni ikintu ushaka ikintu nyine narindi kuvuga nk'ubu hari nk'indirimbo zagiye z'indirimbo za danje muri kino gihe bitewe n'iyo TikTok bitewe na Instagram hari indirimbo iyo umutipe bita inki niba ari inki niba ari inki umwana wa Muyango ndamuzi inki ndamubona iriya ndirimbo na radio ushobora kugenda ngo uyumveho n'amateleviziyo kugira ngo bazakine biba ari gake ariko bitewe n'imbuga nkoranyambaga kubera ko abantu bayishyira kuri stories zabo za Instagram kubera ko abantu barayiririmba kuri Snapchat iyo ndirimbo bikarangira indirimbo ibaye hit kubera icyo kintu rero ko ibyo bintu rero ntabwo uzabibona ku manza kina music bitewe n'iki nyine izo mbuga nkoranyambaga ntabwo ari ibintu byabo binagoye rero kugira ngo wumvikane ubwire uwo muntu kugira ngo azishoremo ataratangira kumva agaciro k'izo mbuga nkoranyambaga urumva kandi at the end of the day iyo ugiye gucuruza umuhanzi wawe ugiye kuba yenda urugero mfite umuhanzi yita Babu akora ibi ngibi kuvuga ngo yakoze hiti ntabwo bihagije ubu ngubu hiti igaragarira mu mibare indirimbo yawe kuri YouTube yarebwe n'abantu bangahe kuri Instagram ukurikirwa n'abantu bangahe kuri TikTok n'abantu bangahe ibyo ibintu nk'ibyo rero rero icyo kintu nicyo kintu kiri kunanira iriya kampani biri kwinanira nyine mu isi iri moderne byaranze pe ni ukuvuga muri make y'ibintu kasi uri gushaka kuvuga byayinaniye kugura views kuko ikintu cyo nyine badakora abandi bantu bakora ni uko bagura views si uko abandi bantu barebwa cyane kubarusha ku online si uko abantu bazwi cyane kubarusha online ahubwo abo bandi maybe bagenda bakagura views indirimbo ikarebwa miliyoni imwe nimba mu minsi ingahe tugasara ngo uyu muntu ararenze uyu KINA music twarayibagiwe ibyo bintu tubitandukanye nk'ubu ngubu ejo bundi hari umutipe bita manzi kure niwe ufite TikTok Rwanda abanzi bamwe baramwishyura ukabona amwohereje nk'ibihumbi 400 akamubwira ati wowe ufite abakobwa badanje kuri TikTok urumva kandi ibyo bintu biri lego nta kibazo kuba wahereza urwo amafaranga bitewe n'urubuga n'uburyo runo rubuga azwiho bisigara akazi ariko ariko ubu ngubu Bruce Melody azi imbaraga zabyo akavuga ati ufite Food Tour ni indirimbo imaze gusohoka reka abana batipe mbanyanyagizemo ibiceri noneho batangire bakundisha indirimbo ako ni akazi ni promotion iyo ni muri promotion rero nicyo kintu nakubwiye promotion iri online KINA music nabizi bashobora kubikora kuri mainstream ku maradiyo ku mateleviziyo ariko kuri online kuko nabo bose nabo ba melodi bashobora kuba batagura views ariko abizi neza ko indirimbo yo kuri TikTok abantu benshi bari kwivayibinga urumva kubera ko nibabona Babu yenda w'umusitari kuri TikTok sandi w'umusitari kuri Twitter ari gupostinga iyo ndirimbo hari abantu bari bugendere mu Kigali cyangwa hari abantu bakunda sandi baba bumva ko ibintu byose sandi rwose apostinze ari ukuri urumva rero nicyo kintu rero ubona KINA music bari kwiga nyine ushobora no gusacinga account ya Butera Knowless kuri TikTok ukayibona cyangwa zimwe z'abafana baba bari cyangwa ukabona ni imwe y'abafana ariko atari account yiwe rero nicyo kintu ubona Nigeria bari kuturusha ubona nka Bana Boy kuri TikTok ari verified Wizkid kuri TikTok ari kubwira nyine bafite aba publicist babibakorera niyo we ubwe ataba ari gufata izo TikTok si icyo nzi akoresha ni Twitter iyo niyo niwe uyitextingiraho ariko ibi byinshi byo mu iki Bana Boy narakubwira nta time bamufitiye rero ubwo rero nicyo kintu narindi kuvuga nibura n'abahanzi bajye banabimenya nyine kubera ko nk'indirimbo agatunga iriya ndirimbo yabaye hit kubera TikTok n'iriya ndirimbo ya mistake ku cyaro yabaye hit kubera TikTok urumva nicyo kintu ubu ngubu rero
hari abantu benshi batari kumva radio ari n'abantu benshi batari kureba televiziyo urumva rero kugira ngo ufate iyo mitima y'abo bantu wikiri kuvuga ubwira sandi kubera ko ngakora kuri televiziyo ngo sandi ngo afashije kano karirimbuka gakina nyine ngo bobo ngo afashe yego mu Rwanda bajijutse benshi nibo bari online ariko abaturage benshi nibo batari online ariko bo bumva izo radio ariko bajijutse nibo bantu bazajya muri show wateguye nyine nibyo ndi kugegeza kukubwira none se nujya gutegura show icyangwa ngo nurugire abantu bakoresha Twitter cyangwa Google ni bangaye TikTok thank you ariko abantu bumva radio bari yase ni bangaye ahubwo no je uko mbona social media na mainstream media zirakorana hari gihe ikintu ari gihe kucara wa mugani ishobora kuba viral kuri TikTok abantu muri mainstream media batangire kwikina nabo ubone wa munjema none se siyo mpamvu ziyo trap asoka Kigali akajya nka huye ukuntu ari gutwika yamenyekanye yego social media ariko mainstream media aramukinye binamuviramo ibintu byiza icyo nyine nashaka kuvuga bano ba promoter cyangwa bano ba managing abahanzi bibuke nyine nayo mara bibuke niyo TikTok bibuke niyo Instagram nyine kubera ko nibura yenda dufata urugero dufate company imwe icuruza internet urumva iyo company imwe icuruza internet nitangira nivuga ngo yenda ndashaka gukorana na babo yego urumva cyangwa ndashaka gukorana n'umuhanzi wawe ntabwo uri buze kumubwira ngo kuma radio ndakina mwese kuma radio ufite imibare uravuga ngo yenda kuma radio ngo bakina inshuro eshanu ngo mu ndirimbo ngo 50 saa kimwe mu gihugu ngo ngenge izange eshanu ziba zirimo kubera ko nabyuzi biragoye radio zifite uburyo zipima abantu bazumvishe igihe bazumvise radio zirabipima ariko sinzi neza ko na televiziyo natwe hano dushatse twakwereka umuntu ushaka kudisponsoringa abantu bareba Ishusho TV ni bangahe sangapi so insights zo zirahari kuba zirahari ariko nyine ikintu ushaka kubwira ntabwo byoroshye kujya kuri radio nasi kuki Kiss FM bavuga ko ariyo radio yumbwa cyane muri Kigali it's because they have the statistics zerekanwa ko n'abantu bayumva akenshi bakunda kuyibitirira bakavuga ngo ni radio ya kanaka na kanaka because they know ni uyu n'ubundi buri murabumva ni gute se bamenya ko ari uri kumva they do the research birari iyo cyo nashaka kubwira na kugenda kuvuga ngo indirimbo yenda yakinwe cyangwa ya playinzwe kuri rubuga rwa TikTok inshuro zingana gutya biroroshye kubibona kurusha uko kubera ko insight z'uburyo amaradiyo yumva akenshi biba ari ibya ni RMG nyama amanu za ama research companies akora statistics urumva biba bigoye cyane ni ibintu bitajya abantu nyine badahita babona ako kanya urumva bitandukanye nago biri accessible cyane exactly bitandukanye no kuri Instagram bahita bakwereka ngo ino ndirimbo kuko nawe iyo ufashe ifoto yawe ukagira kuri Instagram nyine ko nico kibazo biroroshye kugura byo biroroshye urumva rero ikintu kugura no gufakinga hari umuntu wambwiye bagiye ubusanze ni umuntu uzwi cyane hano mu bintu byo gusobanura amafilime n'ibiki sibyo bagiye ubusanze uwo muntu umuntu wa neyo story asanzwe agurisha ama views aravuga sasa n'aba followers aga rero ngo ari umuntu wari uriye kugushaka akazi musanze ari gukompitinga na wa mujama ujya usobanura amafilimu ariko none bose bashaka akazi jama arambwira ngo njye ngo nkubitaho ngo aba views nk'ibihumbi 20 ntaribe sibyo bamushyiraho ama views ibihumbi 20 bagibwa kubesha inde umukire w'abandi ngo ufite abantu bankurikira ngo bamuhe kashe agezeyo asanga uwo muntu usobanura amafilime afite ibihumbi 200 by'ama views mu by'ukuri uwo mugingo akazi yahise agahomba umwe afite ibihumbi 20 asanga undi afite ibihumbi 200 ariko mu by'ukuri ntabwo nshidikanya yuko uwo mujama usobanura amafilime ko atazwi ariko ibyo bihumbi 200 kuri social media ntabyo afite sibyo kuba uzi neza ko azwi nkanjye njyewe ndasohoka hano abantu bakandeba bakavuga ngo babu ndakuzi so ushatse nabwira umuji bro nshyiraho 100k kuri inuza yanjye uzaburana nanjye se ko abantu ibihumbi 100 mu Rwanda batanze n'ibintu byose nakoze narose nagaragaye baranarenga njyewe mva no muri Kigali abajya bakamenya ama bibisi nakoze cyane ndakuziye ntiwanyemeza ko abantu ibihumbi 100 batanze mu Rwanda ariko se nibo mfite kuri social media ariko ushatse nabagira ariko se babayeho koko wabagira icyo nicyo kibazo cy'izo insight ndi gushaka kugira ngo numvishe abantu bamanijinga abahanzi cyangwa abantu bafite abahanzi hari uburyo babyirengagira bati
nge kubera konzwe cyane ibyo bintu birahagije ariko ibyo ntabwo bibushyire campaign runaka urumva yego wagerageza urumva ukoresheje ukoresheje social media ugire gute abantu uganire nabo ugire ute ukora ama live ku Instagram basi nyine bikongerera igikundiro na visibility mu bantu urumva ariko ikintu nandi kuvuga kuri kina music ubu ngubu nyine urumva twa twanatambikiriye cyane kuko turi kuvuga yenda zimwe muri side kina music kuko itari strong itari strong kubera ko usije ko banafite hari naho bari strong bafite abantu babumva abantu badanje muri kino gihugu nago kirema ubu ngubu ari wa muntu uri buze kwandikira kanaka kugyanga kino ndirimbo ya kanaka iyo umuhanzi we runaka ariko nako uri buze kumbwira ngo ufite utera Knowless ufite Nelly Ngabo ufite Platini ufite IGOR Mabano ufite Tom Close ariko bose byarakunaniye kuba yandi ushobora kuba ati no campaign iraza komeza miliyoni zingahe just kugyanga bamamariza iki ni ikibazo ni ufite abahanzi bacuruza ama kubera iki se Chris ari kubona contract ya Koje Bank yenda muri Rwanda nako muri Rwanda urumva kubera iki Chris ari kubona ama contract abiri nase Chris ni umustari kusha utaya Knowless right now eh aka kanyi yego yego wabishyira no mu myaka 5 ishize ndavuga nyina aka kanya agezweho ariko nagara umustari kusha kandi yugezweho is deal nuko kuzifata ikindi ariko afite na Nelinga bugezweho kuva Nelinga yajya muri kina music na Dino nimwe arakina rero ikintu ashaka kuvuga biroroshye cyane bafite iyo mibare birakunda ariko nyine ubu ngo tutazihereza ryabo none Nelinga ushobora gusanga aravuyemo nibyo rero byari byashoboka yego nabyo ejo bundi birashoboka cyane birashoboka cyane tuzacukumbura amakuru nabyo birashoboka cyane ariko nyine umuvandimwe nawe nago bimeze neza pe nago bimeze neza ku buryo wavuga ngo Nelinga ngo afite imyaka 2 ngo muri kina music ngo cyangwa amiranye neza naye nago bimeze wasanga bafite abandi ba petit tutazi bari kugenda baza bazamura pole pole rega nago umuntu yazanje ajya gukora ikintu ngo aza guhamagara ati Casper ngo inurebe ndi gukora ikingi wowe igihe ashakiye yuko bimenya ni bakwiye kandi bari nabo basani nago ari aba bahinzi borozi nago bakora ubuhinzi nago abasani ariko still plans baba bafite nago bashobora kukuzana ngo wowe ngo inuzurebe plans impamvu barapanga wowe igihe nikigera yuko bashaka gukwereka ibyo bafite bazabikwereka impamvu ibyo bintu impamvu nyine tubijajinga mbere nicyo kintu baba baratumenyereje urumva yenda bafite IGOR Mabano baza kumurikira ko ari umuhanzi mushyashya urumva bafite kanaka araza bafite deal runaka bakinyaraza kubitubwira urumva rero ibyo bintu bidahari twe tuvuga ibyo tubona ntago twimagine urumva ehi dushobora gusanga studio itakihari yenda barabuze nk'aho bari coding aho kubera ko ibyo bintu tutabifitiye fact ntabwo turi ibihari nyine ni icyo ngiyo nuko IGOR adahari nuko platine tutaramenye ibye nuko Tom Close adahari muri make nuko Butera Knowless na Nelinga bari bonyine basigaye ni ibyo ngibyo byari bikomeye hano